Il y a Il y a un peu de temps. Ubwo nasho kugira akabazo none hari ukuntu curuza ibintu kwagenda bigabanyuka nongiye kubasuhuza abakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Kizza TV show ndabasuhuza ko mbifuje gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi ku wundi reka nizere ko mumeze neza aho muherereye hose mu bihugu bigiye bitandukanye nizere ko mumeze neza tureke ino mikoro iri kwaka muri amahoro reka nshimire by'umwihariko wewe wakoze subscribe ndetse ukandika no muri comment ndi kubona ibiganiro byinshi rwose muri kwandika comment nyinshi nubwo harimo abatukana ariko nta kibazo nyine n'icyo gitekerezo cyawe nabyo ntitubyanze kuko harabumva ko wenda ibyo bakoze atari byo mukabagira nk'inama cyangwa itekerezo cyangwa se n'indi nyunganizi yose bitewe n'ikiganiro twakoze wagikurikiye ukandika muri comment ndabashimiye cyane rero mwese mudukurikirana uyu munsi ndi kumwe n'umubyeyi afite akabebe gatoya afite akabebe n'ubwa mbere tugiye kuganira n'ubwa mbere tumubonye reka mbanze muhikaze mu kiganiro twibwire hanyuma dukomeze tuguhaye ikaze mama murakoze cyane amazina yanjye banyita Rasheli yego mama nde ko muri ufite n'akabebe aka kabebe kanje kitwa Ineza yego ubwo ni mama Ineza yego n'umukobwa n'umuhungu n'umuhungu harya Ineza ni iry'abahungu numva garaka aragakobwa ariko bose bararyitwa kuri iki gihe amazina yose abana barayitwa yego hanyuma nashaka kubaramamagaye yambwira ko yifuza ko tuganira nagira ngo tubwire mama Ineza nagira ngo tubwire ni ikinyamakuru wifuza ko tuganiraho ni ikihe kibazo kuko wambwiye ko ari ikibazo wifuza ko nagufasha gukemura nagira ngo ukimbwire numve ko niba koko nagufasha rero ikintu cyatumye nguhamagara urabona ko ndi umumama ukuze yego nagukuze cyane ariko ntago nkuze cyane ariko mu myaka yanjye ni myinshi ariko none si myinshi cyane yego urabona ko mfite akabebe ariko naje kugira ikibazo nkundana n'umuntu bita Satani Kayusi Satani Kayusi muraziranye turaziranye muhuriye ku kisi ni ukuvuga ngo icyo duhuriyeho ni na papa w'uyu mwana oya se kandi ko noneho reka mubwire ariko bimeze Satani yaba ari Satani Gwiki ni ukuvuga ngo ubwo ni ukuvuga ngo ikibazo ufite Satani ubwo muraziranye nyuma yo kumenya na mwarabyaranye twarabyaranye uyu mwana nuwe nuwe ariko mwakabyaranye none se wonoreba ko wanasa cyakora arirabura ni ukuvuga ngo rero naje gutwara inda ye ndayigumana ndayiruhana iki ariko biterwa bintu ndi kumva ni ibiki utarakomeza gato Kayusi ko tuzi ko ari umutinganyi Kayusi yabyaye ati icyo ni ikibazo nshaka kukubaza ahubwo se cyangwa ushaka kuba wanamwitiranyije ari ntabwo namwitiranije kandi nararebye ibiganiro byawe ariho nanabikuye kugira ngo mbe naguhamagara njye ntabwo nari nkuzi keza Kayusi afite ibibazo nk'ibya nyina Kayusi yarabyaye afite umwana uyu mwana ubu Kayusi yitwa papa Ineza yewe data we ni ukuvuga ngo njye nkibona ibiganiro byawe nawe nukuvuga ngo naribaje ese ahubwo yaje kumutinganya gute gye byarantunguye uyu mwana afite kingana iki afite ibyumweru bitatu yego nifuje rero kuba naguhamagara kugira ngo ugire icyo wamfasha okay wende reka tubyemere ko Kayusi yabyara da katubyemere ariko se wowe
bamugana nkuko wabyivugiraho no uri mukuru pe binabaye ngombwa wabana mama we kandi noneho wewe na Kayusi Kayusi tuzi wambara majipo Kayusi udakunda abagore wewe na Kayusi kandi noneho mwahuye mute ukabyara nago mbizi ariko nyine dusobanurire wewe na Kayusi mwahuye mute twawe na Satani Kayusi urabona hari kwa mutangana nyabugogo yego nari mfite akantu kagashop kuzuye Kayusi akageza aje guhaha ibintu akajya mpahira tugenda tumenyana gutyo ari umukiriye ariko bira byose nabibonye kuri YouTube ntago bira ibintu by'imisatsi ibintu by'amaherena ibintu nabonye namakanzu namajipo n'ibintu avuga ngo bara muri tuye ngo barabaritura ntago ibyo bintu nari mbimuzi ubwo mwakundenye ufite aho ugikorera nyabugogo yego yambara abapantaro atari umutinga yari umusore muzima biriya nabibonye kuri cano nari bwo ndi kureba mbona niwe nibaza uburyo byagenze biranyobera mwaramenyenye ari umukiriya atangira ari umukiriya nyuma se biza kuza mu rukundo urabona umukiriya aza aje kuguhahira yarazaga nyine iyo umukiriya aje umwakira neza ni karibu akasaba icyo ashaka ibyo ashaka byose nkabimuha akanyishyura akagenda bukeye nyine aza kuza ari umuntu usanzwe nkuje kujya ngo ansure tuganire yego araza arambwira atariko nabonye uri umuntu mwiza wubaha genera gukunze namwana ariko nange nta kibazo nubwo wazaga uri umukiriya ukazuhaha ariko nukuri nawe nabonye uri umwana mwiza nta kibazo arambwira ati genera gukunze numva ko n'urukundo rwanjye nawe rwakomeza ndabwira ariko nta kibazo ndabimwemerera ariko bigaragare ko nubwo nimwemereye yarafite ibyo akurikiye ubu Kayusi afite umwana uyu mwana ni uwa Kayusi ariko kamera ma uri gufata umwana turi kumubona uyu mwana ni uwa Deni mureba aranasa barasa rwose n'amatwi naye pe ahantu hose ni uwe keza none se Kayusi se ukaba ushaka ko ngufashe iki nk'uko byarana jyewe ikintu rero nagira ngo mfashe jyewe nagira ngo Kayusi mu muhamagare aze njye mpure nawe hano guhera yantera inda ubwo nashe kugira akabazo rero hari ukuntu ucuruza ibintu ukagenda bigabanyuka bikagenda bihomba Kayusi yaje kugeraho nanjye nyoberwa ibye namuhamagara kuri telefoni ntamfate nkamuhamagara ngira ngo mubwire aho inda igeze abe yamfasha abe yampa buri kimwe telefone akanga kuyifata none se urukundo mwari mufitanye rwari urwo kubana cyangwa rwari urwo byabindi by'abasore b'iki gihe n'abantu nyine kwiryohereza umwana se wamutwisa mwabiganiriye ni ukuvuga ngo ntago twabanye nk'umugore n'umugabo ariko ubwo yaraje urabizi nyine gusa nanjye ntago nagize amakenga yambwiye ko ankunda nanjye mbona umusore mutoya nta kibazo ndavuga nturiya nta kibazo yenda ashobora kuba afite na gahunda kugira ngo azagire urugo nkaba numva ko twazakomezanya kuko nta mugabo nari mfite tubana nibwo yaje mu rugo nyuma y'ibyo byose aho nakoreraga araza aza kunsura aje kunsura urumva nk'umuntu unkunda nanjye mukunda twararyamanye turyamanye antera inda ntabwo byarangiye turakomezanya ahubwo nyuma amaze kumenya ko mfite inda narabimubwiye arabizi akibimenya nibwo natangiye kujya muhamagara telefone ntayifate namumwandikira sms ntasubize ubwo rero nyuma nibwo nice navanese uyu muntu ko twakundanaga nta kibazo kirimo none ko mubwiye ko mfite inda akaba muhamagara ntanyitabe namwandikira ntasubize bimeze bite byakomeje gutyo keza kugeza mbyaye Kayusi afite umutima ukomeye uriya mwana bivuze ngo ubu Kayusi umutinganyi tuzi afite umwana n'umudamu ariko iyi saha uko ameze nyine uko abonye kuri video sinzi ko nibyo by'umwana yabyumva ubu ni akunda abagabo byibura se ntabwo wigize unamukeka ngo ukeke ko keza rero ikibazo mfite ashobora kuba yakunda abagabo muri icyo gihe ntacyo nigeze menya yari umusore wambara ipantaro akambara inkweto nziza akiyogoshesha bisanzwe nk'abasore ahubwo
jewe naje kureba ejo bundi biganire nibyo byantunguye wibaza ukuntu umwambyaranye ari kwambarisha namaherena mu mazuru namaherena ku matwi none hari n'ikiganiro kindi nabonye ngo bambara pampa ngo barabaritabuye ngo nari ngo nuko bayitabura na kivuga arakivugira ngo baramukane. Ai pampa yera yambara. Ahibaze kuba ufite umwana wambara pampa na ukayambara si kibazo. Keza byarantunguye. Nyuma y'ibyo rero mama we naje kumumenya. Mama we naje kumubona. Turaganira ariko mama we nawe nyine yatunguwe nibyo ra muhungu we ibintu byinshi. Wa mu chefe. Ubwo ngubwo mama we turaganira nawe ariko byaramubabaje nyine ukumwana wa meze nyine nawe byaramuyobeye byaramucanze ariko se ko nabonye mama we nubundi mujya kungana ese ubwo uri muramu kazi we uri umukazana wa mama we keza giye kuba ngo njya kungana na mama we nge ntago ngana na mama we kuko kayusi sinamubyaye jewe ntago ndi mama we yankorankunze na uramukunda nange ndamukunda kwa naramukunze ari umusore nkamukunda wakankunda ndi umumama ntago bivuga ko ndi mama we nge ntago ndi mama we kuko si ntago namubyaye twarakundanye ahubwo ntere ndaturabyarana kwa twarabyaranye rero ntago ari ikibazo kuri ibyo hanyuma hari abantu bare wenda tura ikintu ngewe numva naza kugufasha kuko kayusi ntigize ambwira ibyawe nta muntu wizi n'ubwa mbere tubimenye nibwo nange nkibyumva ko afite umwana ahubwo naza kumuhamagara kuri telefone wende tukavugana ntabwo mujye mubwana kuri telefone se yanze kumfata ahubwo nagira ngo mfashe jewe ubwo ndi kumwe nawe hano ngende basi tubonanye none se uri kumwifuza hiki kano kana nuko vuga ngo ikintu nifuza keza kantu negamatwe kayusi twakundanye n'umusore muzima ari umugabo nk'abandi genda gira ngo yanayinda ntiyamfasha nta kintu na kimwe yigiza nkora mu buzima genda gira ngo umuhamagare ntabwo aziko ndi hano umuhamagare ngende mbonanye nawe none urifuza kaguhindezo urifuza kaguha amafaranga uramwifuza hiki kano kanya nyine uramutse umubonye gyewe mu bintu ndi bukore genda shaka no kugira ngo mubaze igihe yapfumuriye amazuru yambariye imisatsi ku mutwe iyambariye amaherena yambara n'amakanzu n'amajipo genda gira ngo mubaze biriya bintu byose aza kuntereta biriya bintu yarabikora yarabirimo ndi shaka kumenya ikindi cyakabiri uyu mwana nuwo erega agomba no kumufasha bitanashoboka erega nanamumusigira oya se kandi ntago watu umwana w'ibyumweru bitatu ariko uzi ko amusigira kayusi wenda ari undi muntu usigira kayusi ubona ari umuntu wakicara ngo yite ku ruhinja biriya ntabwo yigeze abinyereka se nari nanabizi ahubwo niba twaratandukanye wakamara kubona nteyinda akinjira muri biriya umva nge ntago mbizi rwose hari n'umugore washivuga kamukunda arapfukama aramubwira ati kayose ugomba kunshaka kayose aramwanga ati nge nkunda abagabo ikintu gute se ndamuhamagara kuri telefone mvugishe numva aho ari sibyo keza mfasha genda mbonanye nawe hari nge nta kibazo mfitanye nawe nge nta kibazo ntabwo yakaga ko nyitaba ndabizi ko ari buze kunyumva reka nze muvugishe mubaza aho ari ariko simubwira ko ari wowe oya ntubimubwire nyine biramutungura we akigera hano ngenda ashaka ko duhura atabizi kuko n'ubundi igihe gishize telefone yanjye ntabwo yigeze ayifata na message ntigeze azisubiza urabona ko umwana afite ibyumweru bitatu ndagira ngo mfashe jyewe ntamenye ko ari uri hano genda gira ngo nge nawe mpure nawe aka kanya hano oya kwari byo oya keza naguhamaga kugira ngo ufashe nge mpure nawe ikibazo ufite nange nakigera
kandi kurera umwana wenyine rega kukigihe ndabizi ko bivuna ahubwo se yagiye muri bira bintu byo kwambara majipo gute ngo no mutinganye ndetse n'uwo mwibadize ni wabigusubiza bose sinakubeshye allo allo meza bitese ameze neza uri hese waye ko nanjye bango ngutema agacupa kamwe Harije na indimo papi mironko eh ariko naboneka nkeje kuko ubu ngubu ntago mari kitaka keshi wabonekejo urashakira iki se nashaka kukugura agacupa se ntago wanyaruka kagasoma mwa nubundi ko mbona turi mu masaha ya saa sita ntago urafata pause so agatonga aho Bura nizere ko ari maraka chupa ya kugutamo kamwe nyine ni kamwe nawe akakabira ukigurira ha kibazo nawe nakuna ariko nsahubwo nyuma y'isaha ubwo urambwira ariko nyine ntutinde basa ntago nyine kubera ngiye gusoza akazi kandi ninsoza arumva sinakomeza kwicara sawa yarame cyavuze gatongo nimugoroba cyangwa ejo Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais kuko hari igihe umenyana n'umuntu wenda kwabuza imiryango y'iwabo cyangwa se mu gihe nk'uko wamubuze hari umuntu w'iwabo wabwira uti nababyariye umwana none se naramubuze byibura ntawe nzi ngomba kuvugana nawe rwose tugahura amaso ku maso ko none se ko nabonye nawe simbizi ahubwo se warubizi ko yabanye n'umugabo mugenzi we mu nzu ntago umva keza agenda kubwiye uburyo twamenyanye ubwo nyuma nakubwiye n'ibyakurikiye ibyo byose yari umuntu uza wambaye ipataro yambaye inkweto nziza yogosheje nk'abasore ntago ibyo bindi biriya nabibonye kuri kira kiganiro nibwo byantunguye ngumutinganye na naza rero urumirwa cerekana naza yambaye karutura kubera yuko njewe muze satani kayusi yabanye n'umugabo mugenzi we mu nzu ari we mugabo yabanye n'umusore mu nzu munzu ndagira nagiye no kubasura ari we mugabo kayusi ari we mugabo none se tuvuge ko baratandukanye jo bundi na mbere se yarabikoraga cyangwa se byagenze gute no kuvuga na mbere ntago nzi gihe mwamenyaniye ariko kayusi nge muzi mumenye vuba ari nyina ruko yambara maji nyina ruwo ngo wariwe kuko nyina namuganirije ndavuge se niko wavutse kuko hari n'ababyigira bakuze bakari n'ababikora ari bakuru bazo ubwenge arambira ngo niko yavutse ameze niko yavutse ameze gute si umwana akaba yaravuye he simbizi amoneke ibyo birashoboka ntago bishoboka gye nta nubwo mbyo ariko yavutse ameze wari kuba ubizi wari kuba warabibonye numugabo kimwe nabandi byo byo kuvuga ngo niko yavutse ameze gye simbizi ubwo rero nubwo nitwabeshye ahubwo sibyo kuko nta kuntu umuntu yaba afite umwana wose ndafite n'undi mwana n'abandi bana none se niba yarambyaye huyu n'ahandi ubwo urumva nuko agenda abikora ahubwo akagenda yiyoberanya akajya muri ibyo byose ngo n'umutima ahubwo impamvu ituma yaragutaye buriya ni iyihe mpamvu twakumva impamvu rero yamaze kubona ko kayuze yarakurikiye amafaranga kuko nari afite ego ko nari nyafite ncuruza hara kwa mutangana ahubwo ibintu bigenda bishira bigenda bisa naho bihomba bivuze kwa muhaga kumafaranga se na ingwiki yarazaga nkamufata neza icyo kunywa icyo kurya akambara umwenda mwiza ahubwo bira bikanzu yambitse niba yarabonye amafaranga ashiranye ahitamo kugenda none se we ntago wabicekaga ko icyo gukurikiyeho abasore b'iki gihe iyo gukunza abona mutangana akenshi abakurikiye amafaranga ntago nigeze mbikeka kuko nta wundi muntu nigeze nkundana nawe ungana nawe niwe wenyine wakunze ari oya niwe
numvaga ko afite gahunda kuko nabonaga nta bindi bintu akurikiye numvaga ko afite umugambi yende tugakundana tukazanabana no muri ibyo bintu tubigakomeza byose yego ariko nyuma abonye bishize urabona ko ahise afata umwanzuro wo kugenda kandi agenda sigiye ikinda y'uyu mwana namuhamagara rekada nakwandika rekada ubwo kimara kumenya ko twite byahise birangira niho byahise birangirira byo byose niyo mpamvu rero nange naguhamagaye kugira ngo ube wamfasha mbe nahora na bura ntaga ari ubugabo ariko gende shaka kumubaza icyatumye akora ibi bintu byose ntabwo buraru none kabayere bagiye n'umwana ngo asiga akundana umugabo ntabyara ngo barabyara azabikubwira oya ntago umugabo akunda barabyara se uzi ibintu ariko ubuza amagambo amuva mu kanwa umva bureka reka turindire isaha ishire ngo barabyara gutese yego baterana nginda gutese yego wowe nubwuru umwana urabona ndakuruta harahogeze ubibona ibyo uri kuvuga bidashoboka we kuvuga kuri we birashoboka ngo baterana inda bakabyara nyine ngabyara bamubazi barababaga nyine ngo bakamukuramo none suriya ko atari umugore ngo afite nyababyeyi ni gute ibyo bibazo uri kuvuga umboroze kuza kubimumbariza ahubwo gyewe nitubonana Simbi. Nge ntago mbizi. Ikintu cyacyo tinya kuvuga. Icyazana ngo duhure. Niba turi burwane ni simbizi. Burwane umenye ko afite umwana. Aza kurwana umwana agatakara. Ikintu gihari wowe ikibazo. Yarampemukiye bikomeye. Yarampemukiye cyane. Ni mana we. Andiriye amafaranga anteye indango ngo gise birashoboka. Ivumbiri ri butumuke hano. Ni ikibazo. Ivumbiri ratumuka. Sinzi gusa uya wowe ntubikomeze cyane utu nyine byoroshye simbikomeze none se umuntu ko nawe ari umusazi ko nawe ngira ngo mperuka kera ko nawe avuga simbizi gusa iyaba yaraje ndikumva moto ihinze nkagira ngo ni wuje iyaba yaraje araza ugakaraza reka turindire iminota mikeya arahitaza ahubwo wenda mu gihe ataraza ni nk'icyo kintu cyakugoye cyangwa kiri kukugora mukorera umwana ikintu kiri kongora urabona ko nari mfite ibyo nkora akabiheregeta akarangiza kamera nk'imbeba imbeba kumwigeze kandi ubwo arimo kubirya ntiwabibonaga ubibonye nyuma amaso ni impumyi ntabwo turukundo ni oya na amaso iyo nza gutekereza kure ntabwo biba byarabayeho naramuhaye ararya muha karibu akajyamo agacuruza akagira gute ariko urumva nta nubwo nanahombye bigaragare ko we yagiye acuruza abika bivuze ko washyize ukajya unamushyira amakuru none nk'umuntu nakundaga na wangu noneho ninde muntu ushyira umuntu muri business se n'uwo muvukana akakurya nayimushyizemo kuko nari namwizeye kose aho ngaho aragenda akagusoroma neza ntabwo nigeze mbasha gutekereza ibindi byaza nyuma ariko nyine cyasana ngo mubone oya tureka tumurindira ziko biri naze ndabizi ko biza kuza gukemuka naze uramubaza icyo wifuza kumubaza umubwire ibyifuzo byawe icyo wumva umukeneyeho gusa nabonye nawe nta kintu abariho cyakora imyenda yose sinzi ahayigura njyewe nkibona ibiganiro yabaye nk'umudayimoni ntakiri umuntu muzima arambara imyenda ye ni imyenda ke ikanzu nabaje nise iyo ugiye kugura imyenda ujya mu myenda y'abagore ati cyane njyewe nabibonye mu kiganiro hano mu mazuru hari ibintu yambaye yambara mu maherena none se iriya kanzu yambaye imisatsi ku mutwe igwa hano nawe udafite imisatsi nange ntafite urumva ahubwo se ni abadayimoni ariko ariko menye afite n'amafaranga atayafite se yantwaye ni makeya nasi ubwo yaba arayawe akirya jya mbabarira kuko agahinda afite ni kenshi cyane reka nizere ko ari mu nzira nawe ari kuza ariko wihangane birakemuka ngenzi neza ko nagira nawe akunda kuvuga ntago ari buze ku arabona avuga iki imbere yanjye hejuru ku mpombyi arangiza akansigira n'umwana nk'uruguru ni iki cyo kuvuga afite ntacyo ese ntajya abura ibyo avuga nta kintu cyo kuvuga afite imbere yanjye ntajya abura ibyo avuga uriya aravuga igihe cyose ntabwo reka aze namara kuhagira ibyifuzo ndakeka byawe biri buze gukemuka
inzira nawe ufuza byose aragusubiza ibintu byose mbese wifuza kumenya kuri we kuko niba ari papa w'umwana agomba kufata igice ashobora kunsubiza imbere yanjye kayusi seko watinze seko kabisa natinze komere mukomere biro namwe meze mutse patagatebe wicara di kumbona mwanyiteguye bura namahoro